koroshya ibintu burya koroshya ibintu nyine niko rero numva tugomba kuririmbira Imana gusa niko nako birivuga ngo dukunde Imana n'imitima yacu yose n'ubwenge bwacu bwese n'ubutunzi bwacu bwose nawe ibinyuze aho ngaho gatoyi wagiye Nongeye kugwikaze muri size za Shiro TV nkuko bisanzwe ni Jackie Fra muri kumwe kuri munsi wa none. Uyu munsi rero nta gusanzwe ariko mbere ya byose mbanje kugushimira tubona umunsi kuwundi. Wewe wakoze subscribe na utarayikora nkwibutsa ko wayikora ukibuka n'akazogera ku ruhande kugira ngo ntugacikwe n'ibiganiro byacu umunsi kuwundi. Uyu munsi rero ntabwo ari umunsi usanzwe kumwe twajyaga tubibereka. Uyu munsi nabazaniye abantu badasanzwe b'umugisha ababyeyi mukunda reka rero ndikubatera amatsiko mba hikaze batangire babibwire tuba hikaze muri studio zacu murakoze mumeze neza turashimye imana yesa shimwe cyane hembazwe mwatangiye mwibwira wenda abantu bakurikiye Shiro TV kuri munsi wa none murakoze nitwa Daniela Rogarama ndo mama w'abana babiri n'umutware umwe ari we James nkaba ndumuramye ndakijijwe nsengera muri Four Square Kimironko Mane wa umugisha. Yesa shimwe nitwa James Rugarama. Ibindi yabivuze dusengera Four Square dufite abana babiri ni madame wanje. Murakoze. Wow. Ni ibintu byiza cyane. Mbese nawe ndazi ko bikuryohe nange ubwange biranyohe cyane. Ni famiye nziza ikijijwe ikundana nkuko tubibona koko. Wenda natangira mbabaza ese kugira ngo mube madame na bwana byatangiye gute byaje gute mwamenyanye gute ufite twaduturanye kimironko twaduturanye kimironko tujya kwiga Uganda niho twa niho byatangiriye turanabana dukora ubukwe turabana wa urumva mwarakuranye mwari muziranye cyane yego twatuziranye Wow, Imana ishimwe. Mwabanye muri Uganda muza kuza mu Rwanda ariho mwakomeje gukorera umurimo. Ese mwatangiye ni Uganda mukora umurimo mukora uyu munsi none? Yego twabaga twari abakozi bo mu rusengero navuga masaha 24 kuri 7 kuri 7. Atwararirimbaga turabayobozi ba choirs zo mu rusengero. Niyo murimo twakoraga mu Uganda. Tugeze hano tubishyira online. Rwa byagiye online niho abantu benshi bagiye banabamenyera. Hari abarazi James bakamumenya ukwe bakamenya Daniela ukwe ariko mwaje kujya gutya mubona birahuye. Ni ukuri ni byiza. Uyu munsi none mwatubwiye muri abakristo bo muri Four Square, ese Four Square mwaba muhamaze igihe kingana gute wenda muvuye Uganda. Four Square twahageze mwaka wa 2019. Wa 2019 mu kwezi kwa mbere urumva twamaze umwaka n'amezi atandatu gutyo uyu munsi none reka tubaze Daniela ese Daniela kugira ngo James mumaje kubana urumva mwese mwakoraga umurimo mu rusengero muyobora amakorali ama worship team ese iyo mpano kuri wowe yaje ite ni ibintu watangiye kera mbere yo kujya ni Buganda byaje gute cyangwa byagutangira i Buganda okay njewe narabikundaga ndo mwana ndi muto ariko ntago nigeze ndirimba mu makorali ndi muto na naririmbye muri korali ngo ngeze mu wa kane secondaire ndibaza muri interna then aho ngaho niho natangiye kubikundira cyane kuko naniho nanabikoraga cyane then ndangije secondaire ngiye muri université ya Uganda niho nisanze ndi worship leader mu rusengero twabagamo twese nk'abanyeshuri b'abanyarwanda twasengeraga aho ngaho niho naje gukurira cyane niho naje no kuba nasobanukirwa byinshi mu bijyanye na n'umuhamagaro ko umuntu yaririmba niho twahure na James aho ngaho niho byakuriye kugeza uyu munsi aho tubikora nka family ya nuko ngo ko bimeze uretse ndi impano yo kuririmba niye impano yindi wabufite
wabukora ukavuga ati uretse kuririmba ari impano ufite muri njye hari igihe umuntu atabasha kwimenya sometimes akamenywa n'abandi ibyo ushobora kwibaza James akabimenya ariko James ariko dufasha dusubiza James wenda wowe kuririmba byaje gute ni ibintu wakuriye mu byaje gute narabikundaga ariko ntazi umugambi Imana ibifitemo numvaga bishobora gukomera cyangwa se ntibinakombere numvaga ntazi ko nzaririmba ngagarira imbere y'abantu sinari nzi ko bimeze ariko numvaga mbikunze muri njyewe ariko kugeza igihe nagiye Uganda nibwo numvishije ko Imana ibizamuye muri njyewe indirimbo zitangira kuza turazandika nkabikora nkabona birakunze yego okay wowe wenda urizi cyangwa nawe uraje mbwiye ngo Daniela niwe akuzi okay arakuzi bihagije ariko nawe watubwira nk'iyihe mpano abantu bandi kimironko bari bakuzima bari bakuzi imbere niyihe mpano yindi bari bakuziho ntekereza ko sinzi ariko ibintu byinshi njyamo akenshi mba successful nagiye mu maraba abantu mu maraba bakambwira bafite impano yo kubyina maraba gutega amaboko yego kinyarwanda imbyino ya kinyarwanda yego Jack arabizi twarabyinanye ntekereza ko impano ari nyinshi gusa nagerageje gukora iziri mu ruhande rw'Imana ariko ibintu byinshi nagendaga njyamo natekerezaga ko ari impano zanjye nabyo umufasha wawe se nihe mpano wamubonye muretse kuba muririmba n'umuziki wundi impano njye nkunda no kumubwira ni impano yo kwihangana ni umuntu wihangana cyane n'urukundo ibyo bintu bibiri uhita ugira akajambo umubwira rero rwose ndagusabye ugira akajambo uhita umubwira imbere y'abakunzi banyu umunsi wa none ni James mbajije agira ijambo akubwira ego ndamukunda cyane arabizi cyo rwose ya James arabivuze nkuko ndumva ahora bimubwira aramukunda yo wenda twihuse uko gutangira kuririmba no indirimbo uretse mu worship team mwabayemo mu makorali mwatangiye kumva ko we n'umudamu we maje kubana nkeka rwo mwatangiye kuririmba nk'umugore n'umugabo mwabitangiye ryari muhe mwaka ese mwabitangiriye Buganda cyangwa mwabitangiye mugeze mu Rwanda twabitangiriye Buganda twabikoraga nkuko nabikubwiye turi mu rusengero ariko twabishyize online cyangwa twagiye muri studio tugeze mu Rwanda mwaka wa 2019 mu kwezi kwa kabiri nibwo twakoze mpamavuta nibwo bwa mbere twatugiye muri studio ariko muri mu twadusanzwe tukora kuva 2015 hanje na madam ese akabazo kamatsiko wenda n'abakunzi banyu bakifuza kumenya ese mumaze kubana Daniela itadufasha akadusubiza mumaze kubana mwahise mwumva ko mugomba kwihuriza hamwe nk'umugore n'umugabo mwe ufite impano ufite mwe mumaje kubona ko mufite impano mwahise mwumva ko mugomba kwihuriza hamwe mugahita mutangira kuririmba indirimbo zanyu nka James na Daniela nkuko tubyumva uyu munsi wa none birasa nkaho bitari bihari kubera ko byagiye bikura binaba bigira uburemere ari uko bigenda bikura kuko twaranditse cyane indirimbo ziba nyinshi na umubare tutamenya ariko ntabwo icyo gihe twumvaga dufite igitekerezo cyo twaba abahanzi cyangwa twumvaga bizaba ari ministry wenda yo kuba twasavinga n'abandi izo ndirimbo tukaziha abantu cyangwa tukaba twazigisha teams zitandukanye kuko twaranabikoze na Uganda tukaba dufite team indirimbo nyinshi twahimbye mbere zose twari dufite team tuzihimbiramo rero niho twabanje kubikora ntabwo twumvaga dufite igitekerezo cy'uko twaba abahanzi twenyine ubwacu urumva James na Daniela bafite n'impano yindi yo kwandika mwandikiye ama group wenda mwabagamo nkuko mubitubwiye ese ku munota wa nyuma byaje kuza gute James wadufasha ukatubwira mumaje guha abo bandi bose indirimbo mwicaye gute byaje gute kumva ko ugomba kubwira Shero ati tugomba kujya mu studio tugasohora indirimbo byaje bite nkuko nari mbikubwiye nubwo twatugeze mu Rwanda ubu twa tutaramenye ku kirere kimeze tutarisanzura n'abandi bantu turavuga tutere Imana indirimbo ihora iduha reka tuzijyane muri studio kuko nibwo buryo twari dufite dusigaranye bwo gusharinga n'abandi bantu tujya muri studio dutekereza indirimbo twatangiriraho dutangira kuri mpamavuta mwari muyifite n'ubundi twatuyifite yego ariko yari muri zazindi mwari butanga ko ntimwayitanga ntabwo hari n'izindi nyinshi tutari twaratanze tuzibikiye gusa rero nibwo twagiye muri studio dukora mpamavuta
dusanga already Imana yaciye inzira w'umuyoboro kugira ngo dukomeze gusangiza ibyo Imana iduhaye. Amavuta indirimbo ya James na Daniela, abantu benshi dusanzwe tuyumva, hari benshi bayikunda. Uyu munsi none wenda muraza no kwikurikira hano kuri screen yacu. Ese mumaje kumva, mumaje gusohora iyo ndirimbo ya mbere, byaje mwabyumvishe gute, mubona ikunzwe, mubona James na Daniela nibo bantu, mwabifashe gute, mwabifashe bimeze bite koko? Twatangajwe nuko Imana idutoranyije kugira ngo itugire umuyoboro. Tuba excited kubera ko tugiye kugabana gutanga umurimo w'Imana cyangwa se gukora umurimo w'Imana. New excitement twagize, ntabwo twagize excitement yuko ubustari buje, ntekereza ko ari cyo warushatse kuvuga. Twishimiye ko tubaye abakozi b'Imana, tubaye vessels zo kugira ngo Imana inyitunyuzemo ihaba abantu bayo. Daniela, uyu munsi wa none wenda mumajije nkuko narimbaje James, mumaje gusohora iriya ndirimbo, ubwawe ikigera hanze n'uburyo yakiriwe, nkawe ubwawe wabyumvisha uturetse ku mutware wafite, uko nawe yabyakiriye nawe ufite ukuntu wabyakiriye, wabyumvisha ute muri wowe? Wumvaga ko ahantu byageze watikiza ko byahagera umukishira hanze? Oya, ntabwo nabitekerezaga. Gusa natangajwe n'ukuntu Imana pinga promises zayo igasohoza. Kuko ibyo Imana yamvugagaho ndi umukobwa kera cyane, n'ibyo yamuvugagaho nawe kera cyane, twatangajwe n'uko bisohoye uwo mwaka tutatekerezaga cyangwa tutumvaga ko bishobora kuba, ariko bigiye kugenda. Mbega icya mbere numvise ntangariye Imana ukuntu ikurikirana isezerano ryayo igashyirwa ruko risohoje. Dore bugiye kwi umuntu atabasha gukora yobora intambwe zanjye ngume mu mucyo wawe. Dore bugiye kwi umuntu atabasha gukora yobora intambwe zanjye ngume mu mucyo wawe. Amavuta nkitabaza mwami wanjye morenaga, uguzaza uzambonere kure mwami wanjye tuzajyana. Amavuta nkitabaza mwami wanjye morenaga, uguzaza uzambonere kure mwami wanjye tuzajyane. Kuri ako kantu rero Daniela, mbere yo kubana na James wagiye uhura n'abantu benshi bakaguhanurira nk'uko duhura nawe umunsi ku wundi, ese haba hari uwigeza kubwira ati wowe uzabana n'umugabo w'umukristu, uzabana n'umugabo wawe mu w'abantu badasanzwe mu iki gihugu cy'u Rwanda no hanze yacyo? Ese hari akantu na gato waba wari ufiteho ukavuga ati nk'uko tubwira ati umugambi w'Imana, urumva hari amakuru make wari ufiteho mbere yawe, byari bimeze bite? Ikibazo kiragoye, ariko aho nigeze kumva umuntu avuga ntago yambwiye ngo ambwire ngo umugabo wanjye azaba ari umuntu wenda cyangwa tuzakomera tuzaba abantu baba, yambwiye ko nzabana ngize urugo rwiza, Imana impaye urugo rwiza, kandi imbwira ko n'impano yanjye nakundaga kuririmba ninkomeza kuba imbere y'Imana, Imana izayikoresha hirya no hino, ndetse ningikomeza nkakomeza no kubaha Imana, Imana izayikoresha no mu bana banjye. Nicyo kintu numva nibuka ko Imana yavuze ko impaye urugo rwiza,
impaye abana kandi impaye impano mfite Imana izayikoresha nitwara neza mu murimo w'Imana. Wenda mukiri bugande muri iryo tsinda mwabanagamo na James umunsi ku wundi, wajyaga umubona nk'umuntu umwe mumvanye kimironko nk'uko mwatubwiye, wajyaga umubona James yondora muzi kimironko ntiyajyaga aririmba. Icyo gihe muri kumwe muri iryo tsinda aramubona akavuga se wenda James bishobora, akinatangiye aho gutereta wenda waravugaga ati bya bintu no birasohoye n'uyu nguyu. Oya rwose, nta nubwo sinarabitekerezaga kuko nari ntarumva n'ijwi rye. Ijwi rye yakubitaga ingoma cyane, yacurangaga gitari. Niyo yabaga ari muri timu ntabwo aririmbaga, kandi yavugaga nyine abaga ari ntabwo yavugaga, ntiyaririmbaga, yacurangaga gitari gusa. Niho hantu namubonaga ko ashobora kuba yavuga. Naho ngaho muri make ntabwo nabitekerezaga. James, wowe uyu munsi wa none ese waba warahuye n'ubwo buhanuzi bakubwiye ati uzahura n'umudamu mwiza nka Daniela, ufite umunsi wa none witonda, hari ubuhanuzi baba barakunyije bababwiye ati uzagira urugo rwiza gutya na gutya, uzaba umuntu mbese ukumva ni James wa kera, mbese ubihuza n'uyu munsi ukabona ntabwo ari bya bindi? Sinigeze ngira ubuhanuzi buvuga ku mugore kuva nabaho, mbere yuko nshakana na madamu sinigeze n'uvuga ubuhanuzi. Ntabwo rwose. Mbese wisanze ibintu wagendeye mu mavuta y'umufasha wawe niyo yagukuriye? Nari mvuze ko ntigeze n'ubu buhanuzi buvuga ku mugore, ko umugore wanjye uko ameze, ko nibyo wari umbajije. Ariko ku mpano byo nari mbizi ko Imana izankoresha, ariko sinari nzi uburyo izankoreshamo. Sinari nzi ko ari mu ndirimbo, kuko wikundira ganda kubyira mvuga ari ukuzakomeza ugakubita ingoma. Nk'abantu mubana umunsi ku wundi, mukora umurimo w'Imana, hari abakora umurimo w'Imana nk'uwo mukuru umunsi wa none, ari umukobwa cyangwa ari umumama ari ku giti cyiwe, ari kumwe muhuye nka famiye, ese ni izihe mbogamizi muhura nazo umunsi ku wundi? Imbogamizi ya mbere ni uko ntabwo nanone nayita imbogamizi, ubutunzi bw'urugo bujya muri ministry byenda kuba imbogamizi, ariko nanone sinzi niba ari imbogamizi. Ubutunzi bw'urugo abana bashobora kubirenganiramo, naho ngaho imbogamizi iri, abana bashobora kubirenganiramo sometime, kuko hari igihe twibagirwa wenda tugasanga bimwe twabinyujije ku ruhande byagiye muri ministry. Iyindi mbogamizi ni icyo ngicyo cy'umwanya w'abana, bigaruka ku bana, bigaruka ku bana byinshi. Umwanya nka cyajya twateguraga konseri twamaze amezi ane, navuga ko abana batatubonaga neza, yego numva ari iyo ngiyo. Daniela, nk'umubyeyi abamama barabizi cyane, abana burya baba bashaka umubyeyi, ukabona nubwo tubasigira abantu badufasha kubarira umunsi ku wundi, ariko natwe baba badukeneye. Ese nkawe ushobora kuva mu ma repetition ukava mu ma concert watumiwemo unaniwe, ese iyo ugeze mu rugo ubona nk'abana, ubona hari ukuntu umwana ageraho akababara, ugasangana yakubona akaguhunga agashaka gukurikira mu tantine birirwano mu rugo, ese icyo gihe ntihari igihe wumva ukumvura ababaye muri wowe kubera ukuntu ubona umwana yagiye kure yawe, ubibona ute wenda muri uyu murimo mukora, nazo zishobora kuba zimwe mu mbogamizi uhura nazo umunsi ku wundi? Nayo ni imbogamizi ikomeye cyane, ko abana bakunda umuntu cyane cyane bahorana nawe umwanya, ariko iyo niyo mbogamizi na James yavuze, kuko iyo niyo tubonye umwanya tugerageza kubaha umwanya uhagije kugira ngo bongere bafitinge cyane, ariko ntabwo byareka kubaho, turababara n'ubundi. Nko kuvuga ngo tumaze amezi ane abana batatubona, konseri yararangiye ukabona abana, wabona ugiye gusohoka mu rugo akakubaza mama uragiye, ukumva nyine yagize ka kabazo. Ariko ndizera ko nyine ugenda ugerageza kubinganyisha, kandi ubu bimeze neza nta kibazo. Hari konseri nk'uko mukomeje kubisubiraho, hari konseri ndumva ariyo konseri ya mbere mwakoze aho mwinjiye mu muziki. Iyo konseri wenda mwakwibutsa abantu badukurikiye yabaye rya nkeka, ari nayo yahisifu, niyo konseri iheruka muri gospel. Covid iteramo iyo konseri yabaye rya, ese yarifashe gute, muduhe nk'ishusho yayo? Yabaye tariki ya mbere z'ukwa gatatu, yabereye muri Kigali Arena, ndibaza ari uko bimeze. James, yagenze neza muri make? Yagenze neza koko nk'uko mubivuze. Ese nk'uko mwabitekereje, ni konseri ya mbere mwinjiyemo, mwari musanzwe mujya guperforminga aho batumiye mu matsinda atandukanye,
mu matorero atandukanye mukajya kuha support ariko ubwanyu mwaricaye mvuga tugiye gukora concert ya mbere ese harya cyagihe mwe mufite indirimbo zingahe wenda tugaruke gatunyuma kwa dufite indirimbo Nari umaze gusohora zingahe zari indirimbo 8 ziri hanze zarenye hari zindenye nazo ziri mu studio ziri kurangira actually twagombaga kuba twazimuritse umunsi wa concert zose kwa 8 ariko habaye kibazo muri technique bituma CDs zitaboneka ari nazo twatangiye ku uyu munsi twashyize hanze ya mbere kwa tuzifite nuko twagiye muri concert dufite indirimbo 8 ariko inyarizo zazagiye mbese mwari mufite enye ziri hanze abantu benshi bamenyereye n'izindenye ari nk'agaseke gapfundikiye mugiye gupfundura abakunzi banyu ariko ku bwa technique burya ni ibintu bidutungura bikivanga bikagorana iya concert James ubwanyu mukivamo cyangwa mukitangira hari ukuntu ugera hano ukavuga ati ukajya muri concert abantu ukajya imbere ukaperform ukabona ehana abantu baruzuye ese uriya munsi mwebwe ubwanyu handi nkeka ko muri ahantu rwihishwa mutaragera mutabasha kureba abantu ari imbere wenda baza bakubwira ati hamaje kuza abantu bangana gutya na gutya mwumvaga mumeze mute mu mitima yanyu ese mwumvaga biri inzozi zanyu zigiye kwimpamo nkuko mwabipangaga umutima wiriya concert wari icyo cyo gutekereza ngo abantu bari buze kuza ko abantu benshi byari kuba ari byiza beretse ko nta n'umuntu wazaga ngambire ngo agezemo abantu bangaye nkuko wari bitangiye bivuga umutima wari kugira ngo gusa ikintu cyaje ku mutima kirangire nubwo yaba ari umuntu umwe nubwo yaba ari umuntu umwe ni mwe ba mbere mwafungiyemo concert ya gospel niba ntibeshye ni sare nini n'ahantu hanini buri wese yaravugaga mbese akikanga mwapanze mwumva ko ntimugomba kujya ahandi tumenyere amakonseri tujyamo mwumva ko mugomba kujya hariya urumva ko mwari mufite kuko ntago nkeka ko uyu munsi wa none ibyo mukoze byose mubanza kujya ku mavi ni ugusenga biriya ndibaza ari Imana yabayoboyemo kugira ngo mufate uriya mwanzuro wenda hari abantu benshi batekereje bakibaza ariko mwe mufite ibanga n'Imana ndibaza hari icyo Imana yari yababwiyeho wenda ubwanyu buri umuntu afite uburyo avugana n'Imana twebwe dukora ikintu Imana yadushyize ku mutima ndi kuvuga ngo ikintu Imana yashyize ku mutima sinzi abantu ko babimeze ariko bari nk'umuriro twebwe uri muri ubi ku buryo ugerageza no kubihagarika actually hari ari ibintu byinshi bigaragara byatumaga twanayihagarika ariko umunsi twabaga disappointed kumva twabihagarika niyo umunsi Imana yacaga inzira yo kugira ngo dukomere rero ari ibintu byinshi twigiyemo ntekereza ko tutari bubimenye tutanyuramo ari imigambi y'Imana kabisa twaboneyemo nyuma yayo benefits mu buryo bw'Imana cyane Daniela uyu munsi none ni ihe message wenda wagenera abagenzi banyu abahanzi bagenzi banyu munsi kundi harumva yifuza gukora concert akumva ko nawe yajya muri arena ubwe none akagira ikintu cy'ubwoba nkuko nawe nduva mwarageze mugira wenda ikintu cy'ubwoba ho nihe message wenda wabaha ni yihe nama ushobora kumubwira ati ugomba gukora mbese ukamworienta uburyo agomba kubikoramo kugira ngo agere ku kimana mushaka kandi icyo umutima wiwe wakomeje kumufashinga kuba yakora cya mbere ntago nzi papasi abafite ku mutima we ako twe dufite papasi yo gutanga ibiturimo gutanga message ikabasha kuba yagenda kagera kuri nyirayo rero uwo muntu aramutse afite papasi yo kugira ngo akore igitaramo message afite mu mutima ayitange abantu bayumve namusaba kwizera Imana kuko ku giti cyawe uvuze ngo ngewe ndishoboye ngiye kwishyura arena nkora ibi nibi ntago bishoboka umuntu umwe ntago yigira tuvuze ku mbaraga z'abana b'abantu cyangwa twebwe kuko nabandi bakugira ngo bazagusupporte ngo ashobora kukudisappointing umunsi wa nyuma rero namusaba kwizera Imana kuko niba yaramushyizemo uwo murimo koko Imana ibizawusoza nicyo navuga kuko twizeye Imana Imana iradusaba itugeza ku munsi wa concert kandi birasohora yego uyu munsi none indirimbo bita izisi nkuko tubyumva ese ku bwawe nk'umukristo nk'umuhanzi kumva hari umukristo waba uri kuzumva ku bwanyu mwumva ari icyaha ku giti cyanjye kuko uko ugaburira niba ufashe ibyo kurya bisanzwe ukagaburira umubiri kugira ngo ubashe gukomera ndibaza ko ibyo kurya uhitamo ku giti cyawe nibyo bibasha kugufasha gukura neza ndibaza ku giti cyanjye ko
nje ntago nafata indirimbo zitamfite umaro zidafite icyo ziglorifying ahimana nkomeze nzishyire muri spirit yanjye mba ndimo ndica spirit yanjye mba ndi kwica connection yanjye n'Imana numva kugiti cyanjye nje nta nje ntago ntago zingirira kamaro sinavuga ngo kukubandi nje ntago zingirira kamaro sinjya nzumva na James nawe wenda yatubwira reka ngira icyo mbivugaho icya mbere indirimbo waruvuze ngo zisi izo twumva biti zisi ubundi nuko abantu bagenda babihindura amazina ariko ni idolatry nukuvuga ngo nukuramya ibigirwamana kuko hari indirimbo njye numva sinjye numva cyane ariko indirimbo numva nkumva umuririmbyi ukuntu ari kuvuga umukobwa nkumva ayo magambo yakagombye kuba y'Imana kandi ntekereza ko Imana igira ifuhe ry'icyo kintu rero iyo ni idolatry nukuramya ikigirwamana ntabinyuze ku ruhande rero ntago nabikonse ndi muntu wese kubikora cyangwa se no kubishyigikira kugira ngo abyumve ese James wenda tukira aho ngaho hari nk'abahanzi waruvuze hari uko koko arushwa kuririmba indirimbo kumva niyo gutaka umukobwa Imana ikabigira yifuhe kuko ariyo yonyine igomba ashobora kuba yanarimba akaba yayibwira ayo magambo ashobora kubwira umukobwa akabwira Imana ariko nanone hari izindi mbuto twumva ziri mu rukundo ese hari nk'indirimbo ushobora kuba nawe ubwe waririmba ukaririmbira umugore wawe urumva atari muri izo nyine twita izisi ariko ariyo urukundo umugore wanjye uri mwiza ese nawe icyo gihe iyo ndirimbo nk'umugore wawe n'umugore wawe ntabwo mushobora kuba mwanashyiramo wenda mukaba mwana yibyina mu rugo cyangwa ukaba wayiririmba uyu mutura y'urukundo nta bindi sindabikora kandi ntekereza ko nshobora no kutazabikora ntekereza ko indirimbo z'urukundo burya nuko tugenda tworoshya ibintu burya satani ntago ajya atwara umuntu ngo amutwarire rimwe agenda aterekaho ubunyunyuzwa ugenda uryoherwa buhoro uzagenda urebe hari umuhanzi umwe sinjye no kumuvuga indirimbo yatangiriyeho icyo gihe nakundaga kumva indirimbo za sekira n'indirimbo y'urukundo urayumva ukumva ni nzima ariko uko yagendaga buhoro indirimbo asohora ubungubu nta nubwo ari n'ikinyabupfura cyo kuvuga cyo gushyira kuri televiziyo cyangwa se kuri radiyo rero ni ukuvuga njyewe numva ntatorera koroshya ibintu nyine niko rero numva tugomba kuririmbira Imana gusa ni nako birivuga ngo dukunde Imana n'imitima yacu yose n'ubwenge bwacu bwese n'ubutunzi bwacu bwose nawe ibinyuze aho ngaho gatoye wagiye n'ugukurikiye ndibaza yumvishe ubusobanuro utanze nka James na Daniela ubwo yatanze mbese bivuze ko uyu munsi wa none nka James na Daniela ntabwo mushobora kuba mwakorana collabo n'umuntu uririmba indirimbo za secular ntabwo bishoboka Daniela nawe niko bimeze wenda dukomeze turi kugana ku musozo hari indirimbo mwashize hanze ese iyo ndirimbo mwatubwiye muri za zindi mwari performing muri cyage cya concert ariko uyu munsi wa none buryo byose biba mu bushake bw'Imana iyi yari yo saha y'Imana kugira ijye hanze ese iriya ndirimbo kuko benshi bayikurikiye n'ubu turaza kuyibasigira bayireba kuri screen iyo ndirimbo yajite ishobora kuba yaje ikanahura n'ibi bihe turimo kuko byose biba mu mugambi w'Imana iyo ndirimbo yajite ese igihe mujya guhanga n'icyage muri kwandika muba mwicaye muri babiri umwe akazana igitero undi akazana ijambo ese bwo biba bimeze bite muhite mwinjira no mu kwandika kwanyu biba bimeze bite reka ntangire kuri icyo ngicyo uvuze bwa nyuma kwandika akenshi ninjye utangira Imana yamumpaye nk'umufasha cyane aramfasha cyane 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 ko agira n'ijwi ryiza no kuvuga ngo niyo turimo kwandika indirimbo kugira ngo menye ko uko imeze niwe nyiha akayiririmba kugira ngo numve nyine ko ari indirimbo yego rero nuko nguko kwandika biba bimeze icya kabiri twandika indirimbo cyane cyane amasengesho icyo Imana yadushyize ku mutima gusengera cyangwa se ibihe turimo nk'iyo ndirimbo bayita hembura ni ukuvuga ngo hari igihe urugendo rw'ubukristu
ni gutya ariko hari igihe nyine utaburi mu byutse ariko urahantu keneye imana cyane rero iyo tugeze aho ngaho yo ndirimbo nibwo izamuka iravuga ngo hembura wongere uzamura umurimo wa muri twebwe rero nuko ngo kiyo ndirimbo yaje nuko imeze Sukuko Yesu nkomeza namu nkomeze ukwibihe bigenda bishira nsanze nashoboye uri byose nkeneye fatuku Daniela uyu munsi none abandi bakobwa wenda babahanzi ashobora guhura n'umusore wenda nawe ari umukristo akaba nawe ashobora kuba yaba yaririmba ese kugira ngo wowe nkawe ubwawe ushobora kuba warabigezemo nk'umukobwa wenda w'umuhanzi ushobora kuba arimbana n'umusore nawe muri worship team cyangwa korali runaka bakaba bakundana ese ubona kugira ngo nabo bazihuze bakore cya kintu bashobora kubana basho kuba babana ese kugira ngo biyumve mu cyakintu cyo kuba bahuza nkuko na James mwahuye mugahuza ubona byaza nka gute aho ngo wenda babagiraho nk'inama nkuko unashobora kubyinjiramo n'umuntu bari kumwe bakaba babasha no kuba bakomeza bakagera ku rwego muriho n'urw'abandi tumaje kubona biragoye cyane kubwira umuntu strategy akoresha kugira ngo abashe kuba connected n'umugabo we kuko biragoye nange ntago nziko byagenze uko iyo ubana n'umuntu muruzuzanya yeah numva biragoye kuko niba mudahuje icyerekezo niba ashobora kuba ndi umuririmbyi nawe akaba ari umuririmbyi tukabana then nkaba ntabyiyumvamo bikaba bikunda ugazakomeza kuri ibye nange nawe ukora ibyawe niko navuga muri make badahuje bisaba mbese guhura nko kuba bakucyara kumva urese filipi muri make niba imana yarabibashyizemo cyangwa sifite na gahunda yuko bazabikora baba bazabikora biba bizikora byo bonyine bikaba ariko uruvuga ngo tugiye kubaha strategy y'umurongo mugenderaho kugira ngo muzamere nka James na Daniela cyangwa muzabe connected nkatwe byabigoye
twasoze ndatubashimira ariko ntago mwava imbere ya kamera za Shiro TV mutagize ikintu mubwira abakunzi banyu babakurikira umunsi ku wundi. Ese ni ibihe bintu mubategurira, nutuye dushya mubabikiye mu minsi iri imbere mugiye kubereka? Murakoze, reka mbanze. Turashimira abantu bose muri rusange, abadushyigikira, abatuba hafi, abadusupportinga amasengesho, abadusubizamo imbaraga nyine mu gihe byose nyine bisa nk'aho bicecetse. Imana ibahe umugisha, turabashimiye. N'abadukurikirana ahantu hose, Imana ibahe umugisha. Ikindi tukabaha nka message, turabibutsa gushaka Imana cyane kurusha ibindi bintu byose. Kuko hano ku isi turi ntago turabasa, ntago turi abantu bafite igihe kirekire, ntago tuzatura hano forever. Turi abashyitsi, dufite umwanya muto tutazi igihe uzarangirira. Buri muntu wese no kwitegura kuko atazi igihe n'isaha. Imana ibahe umugisha. Imana ishimwe. Icyo nabwira abadukurikira nuko dufite indirimbo nyinshi, possibly buri kwezi tuzajya dusohora indirimbo nshyashya. Zirimo zirarangira muri studio. Ikindi kintu ari umunyamakuru ntibuka neza uherutse kukimbaza kijyanye no kugira inama abahanzi ndetse n'abumva. Hano turi kuvugisha abakristu wenda n'abatakijijwe wenda, n'ingeri zose zitandukanye. Yego, no kuvuga ngo abahanzi ndongera kubagira inama zo kugaruka ku butumwa bwiza. Yego, kuko gospel ntimeze nka sekira nkuko twabivuze. Gospel ni ubutumwa bwiza bwa Kristo. Rero ntago turi hano kugira ngo dutange ibintu byacu, ahubwo tuvuge ijambo ry'Imana nkuko biri mu ndirimbo. Izo ni ikintu numvaga nashaka kwibutsa abahanzi, no kugira ngo dusubire ku isoko ry'ubutumwa bwiza. Icya kabiri, ababyumva nabo nkuko twavuze no kubiya by'amasekira n'ibiki, bagende bumve indirimbo ziglorifying Imana, zizamura Imana gusa. Nizo ndirimbo za gospel. Actually ikintu cyose kivuga ngo Bibiliya niko ibivuga, ikintu cyose kivuga ngo Imana ntago ari ijambo ry'Imana, ni ukuvuga ngo bagende bumve ubutumwa bwiza. Imana yabahaye kubyumva, babyumvise. Murakoze. Murakoze cyane. Uyu munsi rero abakunzi banyu bashobora guhita bavuga ati yo bagiye kuva imbere ya kamera bataturirimbiye, ni iki mwababwira? Wenda mushobora kuba promisinga, nimwe mwagiye ikintu mubabwira kuri uyu munsi? Tuzagaruka rwose turirimbe, hano ni mu rugo, hano ni mu rugo rwose. Turabashimiye cyane. Murakoze cyane. Shiro TV n'abayobozi bayo bose, ni iki mwababwira kuri uyu munsi none? Turabashimira rwose ino platform mwadushyiriyeho bayobozi. Yeah. Muri abantu beza kandi murabizi ko tubakunda. Yeah. Turabakunda. Imana ibahe umugisha, Imana ikomeze kubagwizaho ubuntu bwo kugira ngo mukomeze gukora uno murimo. Amen. Murakoze cyane. Turabashimiye cyane. James, Daniela, Imana ikomeze ibagure kandi Imana ikomeze ibashyigikire mu rugendo rwanyu rwa buri munsi ndetse ibe no mu rugo rwanyu. Imana ibahe umugisha. Ndagushimiye twabanye kuri Shiro TV. Ni Jackie From mwari muri kumwe, nkushimiye wowe tubana umunsi ku wundi. Ni ukuri Imana mwijuru iguha umugisha. Nkwibutsa gukora subscribe, ugakora share ndetse na comment, hasi ukandikamo uwundi muntu wifuza ko tuzakuzanira ukamubaza byinshi. Ni ukuri Imana ibahe umugisha, turabakunda.